Mana yanjye isi kwibamo ntabwo byoroshye na gatoya habe namba rwose naje umunsi umwe kubura ibyiringiro ntangira guterwa na satani umutima wanjye numva wujemo amaganya njye imbere yawe kugira ngo nakambe shaka ubwiza bwawe kugira ngo ndebe ko nakongera gutemba mu mugezi w'impuhwe n'urukundo rwawe mana muri kino gihe nakwinginze umva gutakamba kwanjye umva uko byabira imana ahari yenda wansubiza hari icyo mfite shaka kukubwira mu mutima ntegera ugutwi uwiteka nk'umugaragu wawe ku binteye ubwoba mu minsi ya none umunsi umwe nasuwe na satani ndi mu cyumba mbadukanye ibyifuzo uko nsenga ati ntuzasubizwa ababonye uko meze bakanyitu sazi nikebutse impande zose sinabona uwampoza abarababyeyi banjye bati ntitugihuza inshuti zanjye zose zari z'abayabanzi ngiye kuva ne Mu kwizera numva ijwi ngiye kuva neza mu kwizera numva ijwi Shikama Mu Kwizera Oh,
munsi igihe kimwe ntiwasoma ijambo ryayo rirambwira ngo ni ukuri Imana mwizeye ntabwo izigera na rimwe ibakoze isoni. Uwiteka Imana yacu ntikoze isoni kandi itwitayeho. Humura, shikama, wikwiheba, ni ukuri ibikomeye n'ibigira ibyoroshye uzabaho. Uzabaho neza kandi ni ukuri uzarama. Amen. Jesus.